ndi umwe mu bashinze FDLR muri mu 2000 ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu irubumbashi nitwa Musoni Stratoni aba naravukiye mu karere ka Rulindo akaba ari umudugudu wa Masoro nkaba narize amashuri yanjye mu Rwanda ku Rwesero nize mu seminari nkaba kandi naravuye mu Rwanda ngiye kwiga amashuri makuru mu Budage nize ibyo bita ibyo gutunganya igihugu harimo infrastructure imijyi n'ibyaro ndetse n'ubutaka mbirangiza muri 1993 icyo gihe sinashoboye kuza mu Rwanda noneho muri 1994 aho nashakaga gutaha haba iriya ntambara yavuyemo na genocide yakorewe abatutsi bituma n'abantu benshi bava mu gihugu ku buryo nanjye nabonye ko ari byiza ko nigumira hanze kujya mu gihugu kuko nta waruzi bizakurikiraho nagumye rero mu Budage naka kazi ndakora nkomeza n'amashuri ndashaka ndubaka mfite abana babiri noneho hagataho nibwo naje mbonye cyane cyane byari bimaze kuba mu Rwanda nanjye kwishimira kuvuga ngo nanyereka ngire icyo nkora ku muganda wanjye w'ibibazo biri mu Rwanda mvuga ko ikibazo ari ibibazo bya politiki nanjye ninjira muri politiki duhereye muri RDR Rassemblement pour le Retour des Réfugiés à la Démocratie w'u Rwanda ikoraniro ry'impunzi ryo gucyura impunzi no kugarura demokarasi mu Rwanda nza no kujya rero muri FDLR ndi umwe mu bashinze FDLR mu 2000 ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu irubumbashi nza rero no kuba perezida vice perezida wa FDLR mu 2004 ngo nari nkiri mu Budage byaje rero kuba ko nyuma gutaha no gucyura impunzi no gucyura abasirikare ari byo twashakaga bitakunze kubera ko gukora politiki mu Rwanda nabyo bitadukundiye ndetse bituviramo no kuba twanafungwa kuko FDLR bayigize yabaye yakize ku rutonde rw'abantu bakoreye iterabwoba nabyo twasize ariko nyuma twarafashwe turafungwa ndi kumwe na perezida wa organization ni Dr. Nias mu Rwanda Shyaka cyo kuri ibyaha baturegaga byinshi basanze bitashobora kuduhama nk'ibyaha byaha bijyana n'intambara n'ibyaha bijyana ni guhohotera kiremwa nyokomuntu niko babyita ibyo byose bivuyeho tuba uburije yo gufungurwa nyuma y'imyaka itandatu hanyuma muri ejo bundi nibwo twaje no gutaha naje kubera yuko umuntu wigeze gukatirwa mu bihugu byinshi aba atakifite uburenganzira bwo gutura muri icyo gihugu usubira mu gihugu ukomokamo ari cy'u Rwanda cyane cyane ko ntarigeze n'ubundi nemera gufata indangamuntu yindi itari y'u Rwanda ni ukuvuga ubwenegihugu mfite n'ubw'u Rwanda kuva kera ntabwo nashatse kubihindura niho umuryango wawe uba umugore n'abana niho baba kuko ntabwo twazanye naje njye nyine mbonye nagiye mu bintu bya politiki nkiri n'umusore nkiri ingaragu ubu naje rero kubera ko umuryango n'abana bamaze gukura afite 26 undi afite 24 ubu rero bo baracyari mu mashuri yabo bayiga mu Budage ntibarangiza niba bazaza simbizi bizaterwa n'ubushake aho babonye akazi cyangwa se no kubaho n'imibereho kuko bavukiye mu Budage u Rwanda mu by'ukuri ntibabizi twari tuzi niko twashakaga mu gutangira icyari kigamijwe kuko byatangiwe cyane cyane n'abasirikari bahoze mu ngabo za FAR no kuvuga ex-FAR ku ngabo za guverinoma ya Habyarimana bo byumvikane ko bari abasirikari bumvaga ko kugaruka mu gihugu ari ugukoresha intwaro ndetse babonye n'inkunga kuko nabo bateye inkunga Muzehe Laurent Désiré Kabila wari perezida wa Congo icyo gihe noneho
nawe abasezeranya yuko yabafasha gufata u Rwanda ariko byageze aho nawe ubwe adashoboye kwikiza abamurwanyaga barimo za LCD ku buryo ya habaye obligé byamusabye ku negosia nabo barambika intwaro hasi babangwa mu gisirikare cya FRDC n'abapolitisiye bajya ndetse no kujya muri guverinoma bakora guverinoma y'ubumwe. Ibyo rero niho FDLR yahereye ivuka na Kabila Muzero Randezira Kabila nawe yavuze ati namwe noneho nimushyiraho ubwo ishyaka rya politike ibyo kurwana mu bireke noneho iryo shyaka rya politike narya ahubwo rizajye gushyikirana na guverinoma y'i Kigali noneho namwe mwinjire muri guverinoma n'izo ngabo zanyu zinjire muri mu ngabo z'u Rwanda. Ibyo rero nibyo byanze kuko u Rwanda rwavuze bati ntishoboka ushaka zatahe kandi koko bagiye bataha buhoro buhoro byageze naho na rwarakabije ari we wategekaga izo ngabo na wataha n'abandi bagenda bamukurikira ariko harabanze kumukurikira bagumayo abapolitisiye barimo nanjye sinahise nta kugiye cya rwarakabije ntashye ejo bundi abatarashoboye gutaha rero ntibavugaga ko byanga bikunda bazakoresha intwaro kugira ngo batahe bo bibwiraga ko byanga bikunda bazakoresha politike bagashyira pression kuri guverinoma y'u Rwanda mpaka imnegosiye ibyo bashaka bakagerwaho ariko gukora kuza mu gihugu bagashyiraho umutwe wa politike n'ingabo zikaje mu zindi noneho uwo mutwe wa politike ukazahatana mu mashyaka nk'uko bibaho muri za demokarasi nyinshi y'amashyaka menshi bakazatsinda bakazategeka igihugu batsindwa bakajya muri opposition nuko nguko twakoraga nibyo twari dufite niyo gahunda twari dufite ubushobozi bwa FDLR bwavaga hehe ibikoresho imbunda ibereho kubaho ibintu byose byagendaga bite urebye FDLR cyangwa se umutwe witwaje intwaro wa FDLR ari wo witwa FOCA Force Combatante abacunguzi warvanaga intwaro zose cyangwa se uburyo bwose n'ubushobozi bwose bwo kugira ngo babe umutwe muri Congo hanze nta nkunga yigeze ikomoka hanze yabafasha byaba mu ntwaro byaba mu kintu kuvuga ko bahoze mu gisirikare cya FRDC bafite intwaro za FRDC bafite ndetse n'imishahara barahembwaga izo ntwaro ntibigeze bazisubiza muri guverinoma cyangwa se muri mu ngabo muri arume barazigumanye hari n'izindi bari barashoboye gutorokana bavanye mu gihugu izo ngizo ziyongeyeho nizo bakoreshaga n'ubungubu ndahamya ko arizo baba bagikoresha n'ubwo amaze imyaka nta gerayo mu by'ukuri nta n'ubwo nagiye inshuro nyinshi kereka rimwe tugiye gukora ukuntu ba Desaruma ikamina ubwa mbere nyine ndavuga Irubumbashi muri Fondoma ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu muri 2020 muri 2022 no mu kwezi kwa 11 ndakeka mu 2021 tujya ku Desaruma no nta kindi gihe nongeye gusubira ariko n'ubu ngubu ndakeka aribwo buryo bakoresha kugira ngo babone intwaro babone amasasu mikoranire ya FRDC na FOCA izo ngabo za FDLR yahoze buri gihe ari gatebe gatoki bitewe n'uko politiki ihagaze mu karere ariko nko muri iki gihe cyane cyane aho Congo ihanganye n'umutwe wa M23 icyo gihe yitabaza ingufu zose aho zaba zikomoka ndetse n'abo bahoze bahanganye mu minsi yagiye ishira barabazana iyo bemeranye iyo menye gufatanya ubwo rero ni ukuvuga ko aba FDLR ariyo FOCA ubu muri iki gihe bafatanyije cyangwa bafatanya cyangwa base bafasha ingabo za Congo mu kurwanya M23. Ubutumwa nabashyikiriza ni ukugira ngo bamenye ko ibihe by'intambara byarangiye mu Rwanda ni amahoro kandi ayo mahoro u Rwanda rushaka kuyagumana nabo rero bagire icyo bamarira abaturage cyane cyane rubanda rutuye igihugu ntago rukeneye intambara iby'intambara yategereje ku Rwanda turabizi icyo ngicyo kandi ni nacyo politike twagumye kugumaho gusa nuko twagumaga byanga bikunda ko politike y'u Rwanda ikinguka kugira ngo natwe tuze dushyire amashyaka ibyo rero ntari ngombwa kugira kuzana amashyaka mu Rwanda muri iki gihe tutari twumvikana yuko tubana mu mahoro turi nk'abavandimwe
ahimashaka yaza akaza yuzuza aho kuzasenyana ahimashaka yaza akaza atari ya guhangana ku buryo abantu bageraho bagafata intwaro bagafata imihoro bagatemana icyo ngicyo gishoboka ruko intwaro bazaramitsaje bakaza mu gihugu igihugu kiri tayari igihugu kiteguye kubakira ndabibona baratwakiye bakiye nabandi benshi baje bahozeyo ndakeka ko ibirenze cyakabiri cyageze mu gihugu kandi bakiwe neza bose nabari hanze rero nibaze nabo bazakirwa neza niyo message nabaho.